yewe nzakina mu ikipe ikomeye kandi izwi. Eh numva nava muri Southampton njya muri Arsenal. Ntabwo numva nava muri Arsenal njya muri Southampton. So gukina ikipe y'igihugu n'ubu nda sino kubyifuza aho ugomba numva mbirota. Eh ndabyibuka nyine ari gihe nari ndi umwana njagenda turi ku muhanda nega imodoka banyima lift nyitera ibuye umushoferi avamo arankubita. Bakunzi ba Inyarwanda TV tubifurije ibihe byiza cyane nkuko mubibona ubu turi ku kibuga turi kuri tele turi kumwe n'umukinnyi umwe n'umunyarwanda ukomeye cyane akina hanze y'u Rwanda aratangira abibwira ntabwo ndi bumuvuge ni umuntu mukuru arivuga hanyuma dukomeze mu kanya gato cyane nitwa Sylvestre Nsengi yaremye uzwi ku izina rya Kamoso ndi umukinnyi w'umupira w'amaguru professionnel mu gihugu cy'Ubushinwa ikipe ya Nanjing FC ariko nkaba ndi n'izanyo muri U23 ya Jiangsu Suning ni ikipe iri mu cyiciro cya mbere muri Chinese Super League. Umuntu acyumva mu Bushinwa ukina mu Bushinwa uracyari muto ndatekereza ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 22. 22 buri wese ahita yibaza ese Kamoso yagize mu gihugu cy'Ubushinwa mu buhe buryo tuzi abakinnyi b'abanyarwanda benshi kujya hanze bagura wowe kujya hanze byaje gute byagenze bite kugira ngo wisange mu ikipe ya Jiangsu Suning? Nagiye mu Bushinwa nk'umunyeshuri. Mu Bushinwa ni igihugu giteye imbere kuri buri kimwe cyose ari muri education muri development bisanzwe muri sport ni igihugu gifite byose ku buryo umwana uhavukira cyangwa umwana uhariliwe ashobora kwisanga mu kintu ashaka bitewe n'impano yibonamo. So ubwo nagiye nk'umunyeshuri mbanza gukina competition za kaminuza arizo bita za scarlet za class cup n'ama competition menshi ariko bigiye bigira ibyiciro bitandukanye ari competition ziba ziri mix y'abanyamahanga n'abashinwa hakaba n'izindi z'abashinwa gusa bitewe na development mu Bushinwa bushaka kugeza ku mupira wabo. Ubu rero nizo competition natangiriyemo mvamo njya muri Nanjing FC rero mbaye nizanye muri Jiangsu Suning. Mbere yuko werekeza mu gihugu cy'Ubushinwa mu Rwanda waba warigeze hari ikipe ukinira akademi wari urimo byari bimeze bite? Mu Rwanda narakinnye nakinnye muri akademi ya Dream Team Football Academy ikorera no ku Kicukiro nyina muri Seke Academy mva muri Seke Academy nsha muri AS Kigali ho gatoya ariko ntabwo nkona nakubwira ko nagizemo sezo cyangwa ariko nari ndimo nk'igeragezwa mva muri AS Kigali rero njya mu Bushinwa. Benshi bacyumva iki kiganiro babizi bari gutekereza bati hari umuntu byanze bikunze wagufashije kugira ngo ubashe kugera mu gihugu cy'Ubushinwa ugenda uhite wiyentegera mu ekipe runaka. Biragoye kukubwira wenda ngo hari umuntu runaka wamfashije kuko buri muntu wese agira target mu buzima bwe. Kandi uko nibonaga n'uko nabonaga igihugu ngiyemo numvishaga ko ari cyo gihugu cy'inzozi zanjye kandi gishobora kugira inzozi zanjye impamo kuba umunyamwuga mu buryo nifuza cyangwa mu buryo nshakamo kuba nabona ekipe nziza ariko byansabye gukora cyane binsaba no kugira wenda umutima ukomeye kugira bimwe nihanganira kugira mbashe kubona nagera ku cyo nshaka. Nago navuga ko ubu 100% icyo nashaka nashyigezeho ariko 60% ndi mu nzira yabyo kuko umaje kubona icyo bisaba kugira ngo umukinnyi abe yajya muri carrière professionnelle icyo bisaba kugira ngo ube wabona ekipe nziza ibyo ni ibintu byose nagiye niga kandi ni ibintu nagiye nkora nkabona kubw'amahirwe y'Imana biciyemo ariko byansabye imbaraga nyinshi niko nakubwira. Ugeze mu gihugu cy'Ubushinwa bibanje kugora ariko kuri ubu ukina mu ikipe nziza duha ishusho gato y'urugendo rwawe kuva ugeze mu Bushinwa kugeza n'urwego ugezeho kuri izi saha. Urugendo rwaramvunye sinzi wenda aho ushaka ko nahera ariko urumva nahereye muri competition za ama university
izo competition zira ni competition zikomeye cyane ko ziba zima abantu bagiye bakina mu bihugu nka za Ghana, Cote d'Ivoire, za Guinea. Ubona nyine bafite urwego rw'ejo cyane bisaba gukora kugira nyine uyintegra muri groupe ubone umwanya wo wacu kuba nagiye ndi na mutoya imbaraga fiziko yanjye wabonaga nyine iri hasi pari raporo yabo nari insanze ugurumba byansabye guhozaho kugira ibyo nigomwa kugira ngo nkore gukora ama gym gukora imyitozo ire individuel myinshi ni ibintu n'urugendo rurerure kwa niko nakubwira ariko nagiye ngira ama mahirwe nka scarlet ya mbere nakinye kaminuza yanjye yahise itwara championa ariho naboneye na ba agents bo mu ma professional league mu kicuro cya kabiri muri Chinese League 1 mu Jiangsu Suning Chinese Super League ni ibintu rero byagiye bimpa courage kugira mbashe gukora cyane intambwe maze gutera irashimishije kuba ushobora kuba wajya mu yandi ma equipe atari no mu gihugu cy'Ubushinwa byiburuka basha kuba wakwisanga mu makipe akomeye ukaba wabasha no gutera imbere mu buryo bugaragara ukagaragara ku ma makipe akomeye cyane kuko ni inzira nziza mu Bushinwa ni inzira nziza ubu ni champion ikomeye championa iri kuzamo abakinnyi bakomeye cyane ni champion iha umukinnyi buri kimwe cyose na noneho ubwiye ukiza amahirwe yo kwakina ukiri mutoya biba byaguha avantage yo kuba wabona andi ma equipe kuko nka equipe mfite iyi equipe ishobora kuba yafata umwana izamuye ikamutwara nko muri Inter Milan ikasanga imutwaye mu makipe nka za Union Berlin mu Budage mbega ni equipe ubona nyine ziri professionneli ku buryo umukinnyi urimo isani saa ushobora kumubona mu yindi kipe cyanze kunze ntabwo uhamaze igihe gito gera nk'ishusho duha cyangwa se bigendanye n'inama n'ubundi abakinnyi b'abanyarwanda kenshi na kenshi usanga bakiri bato bafite inzitizi nyinshi zituma bagera ku iterambere muri kariyeri yabo y'umupira w'amaguru duha ishusho gato ufite experience byanze bikunze kubarusha ubugiri n'inama bagira mu buryo bashobora nabo kuba bakora bagatera imbere kuko bagaragara mu Rwanda nakubwira ko football ntabwo ari ikintu wicara ngo urote ejo bibe cyabaye football na no gukora uko wisanga wakoze ni kubona umusaruro mwiza so ikindi rero ku bakinnyi bacu b'u Rwanda mbona nyine gusa nk'aho ubona bafite ubutesi bwinshi cyangwa no kudatekereza kure kuko biba biri mu biganza byabo kuko amahirwe ashoboka yose baba barayabonye ama parkour ashobora kuba yaguha CV nziza ku buryo wa contact a club ukayiha profile ikaba yagufata ariko nyine ubona na scouting bafite kandi scouting ni ikintu gikomeye muri football ubu ngubu ni ukuvuga iyo ufite aba managers beza uburi ufite avantage kuba wakina ahantu heza rero uko mbona hano umupira n'usanga nyine buri muntu wese ari manager manager ntabwo ari titire y'umuntu uyitirira cyangwa perezida wa karabu cyangwa kwitwa ko ugize gute ni ibintu wiga ni ibintu ukora as a profession rero igihe cyose abakinnyi bacu badafite aba agent professionnel ariko batari bano babyitirira kubera ko kanaka wenda mba mu Bubiligi cyangwa mba mu Bushinwa cyangwa mbi Burayi nkaba naza nkakubwira ko ngiye nagushakira ikipe ibyo ntabwo bishoboka mu mupira uri professionnel biba bisaba parkour y'umu agent wawe kari akazi akora bifitiye uburenganzira akakora negotiation bikajya mu mategeko muri contract ushobora gusinya bikaba ari ibintu nyine bikozwe professionnel atari nk'ibyo nakwita wenda nko gushaka nyine amarongo yako kanya uri aba agent ni abantu bafite ikintu kinini ku mukinnyi kuko usanga wenda nk'aba agent bashobora kuba barize coaching ashobora kuba yafata umukinnyi we muri cya gihe adafite equipe akaba yamutuza yamushyira kuri condition physique ku buryo igihe cyose yabona club atazasanga ari hasi nicyo rero urumva usanga rero niyo mpamvu uzarebe aba bakinnyi bakomeye ubona ko umukinnyi aragenda akajya Burayi ariko ari kumwe n'umu agent we ibyo ni ibintu biga bakora bazi nibyo nakubwira ariko igihe nyine hano tudagifite scouting mu mupira
nkeka ko nta mukinnyi dushobora kubona rwose ukina mu ikipe ikomeye. Kuri ubu muragenda uramufite? Eh, ndamufite. Atari ibanga n'indi. Oya, ni ibanga ryanjye. Ubwo nubishaka uzamumenya, uzazi kunsura. Uzamubona ariko uzazi kunsura mu rugo. Kerekana uza kunsura nko mu Bushinwa. Gusa ndamufite. Mu ikipe ya Jiangsu Suning hari abakinnyi bakomeye cyane mu kina nabo. Bakinnyi burayi cyangwa se mu yandi makleba akomeye cyane. Eh, cyane. Wakaso, Atik Sheila, Arina Eder, Barimu. Ni iki ubigiraho iyo muri kumwe mu kibuga cyangwa se mu myitozo? Ni iki kintu ubigiraho uvuga uti iki ngiki nde ndakibakesha? So wenda urumva kuko nyiri muri reserve team ntago dukunda guhura cyane, kereka naje dukinnye match ebyiri nabo na ekipe ya mbere. Ariko bari abatipe sibona kubwira gute ubuzima bwabo, kwanza uhita ubona ko nyine butandukanye n'ubwawe cyangwa n'ubwo wabonaga mu bakinnyi usanzwe, kuko ari ukuba kondisiyo zo kubaho, imibereho, amafaranga wabahembwa, ko famiye zabo zubakitse. Aya nakubwira ko ari ibintu ubona nyine byiza, n'ubuzima bwiza kabisa. N'ubuzima bwiza kandi ni ibintu biba biri ku rwego, nawe ubona umuntu ari ku rwego kuba yagura indege jet privé, uwo muntu nago abakiruma. Ariko gusa nyine ubona ari abantu baca bugufi, ashobora kuba yaza akakuganiriza akagusura akakubwira ngo ino dutembere wenda tujye gufata agakafe nimugoroba, igihe nta kazi gahari. Nakubwira ko nyine aguha inama akakubwira ngingana nawe nari ndi muri ibi naciye aha kugira ngo nyine umupira usanga nyine we akaza akora arabizi icyo kamumariye. Nta mwanya afite wo gutakaza, niba ari ukuruhuka ni ukuruhuka, niba ari imyitozo ni imyitozo, niba club idafite imyitozo afite w'imyitozo ye. Mu rugo iwe uragerayo ugasanga ari ikibuga ariyo gym. Ni ibintu rero ubona biri ku rwego ruhamba, aribyo binange binera motivation. Ukaba wansanze ahangaha nkora imyitozo kandi ni ibintu byiza. Tugusanze hano n'ubundi ukora imyitozo, nta shampiyona mufite, bimeze bite? Ya shampiyona ubu Super League irimo gukinwa. Ubwo ngubwo kubera nari narazamurwa muri ekipe ya mbere, gusa nshobora kugenda muri ukwezi gutaha cyangwa mu kwezi kwa mbere, ariko nkakomeza muri reserve team ya Jiangsu Suning. Hari n'izindi negotiation ndimo ubwo ziramutse ziciyemo nazo, hari igihe ushobora kumbona nko mu cyiciro cya mbere mu Bushinwa, ariko wenda mu yindi kipe itari Jiangsu Suning cyangwa nayo, cyangwa ukambona mu yindi shampiyona ariko iri kuri nivo professionnel kandi igaragara ku isi uko ubibona. Mu bundi mu nzozi zawe, mu ndoto zawe, wifuza kuba wagera ku rwego muri club? Urwego nifuza kugeraho numva ngiyewe nzakina mu ikipe ikomeye kandi izwi. Nkumva ko kandi nyine amahirwe nzabona azigera nyapfusha ubusa. Ubu ngubu wenda niba mbona experience za Wakaso, izo za Batexeira, nkaba mbona ibintu babona kubera umupira bakina kandi nkabona nyine nanjye nshobora kubikora, nibyo bituma ntasinzira, nibyo bituma nanjye numva nta gihe cyo guta mfite. Hari aho navuye nanjye mbona ndi ku rwego, hari abo nduta kandi narabonaga ko ari abantu b'ibikomerezwa, ariko saa izi ngizi nyine nkabona ahubwo ndi hejuru yabo kandi mbona nazi narikomeye ndagira. Ntabwo ibyo rero bihita bituma numva ko narangije kubona ibyo nshaka, ahubwo binera imbaraga zo kuguma gukora cyane kugira ngo natake Batexeira mvuga ni nanjye winda zirasareri babona nzazigeraho. Wifuza gukina mu kihe gihugu? Inzozi zawe wumva wifuza gukina mu kihe gihugu? Nifuza gukina mu gihugu cy'Ubudage n'Ubwongereza. Mu gihe kipe aho byanze kunze ufite amakipe ukunda? Mu gihugu cy'Ubudage nkunda ikipe ya Dortmund. Mu gihugu cy'Ubwongereza ubundi nkunda ikipe, ndi umufana wa Arsenal ariko nkakunda ikipe ya Southampton. Wifuza gukina iyihe hagati muri abo, Arsenal, Southampton? Numva nava muri Southampton njya muri Arsenal. Ntabwo numva nava muri Arsenal njya muri Southampton. Hanyuma ku rugero rwawe cyangwa se ku rwego rwawe uriho, wari bwatangire gufata ku mafaranga nawe ikipe ya Jiangsu Suning? Ndahembwa, ndi umukozi, ndahembwa kabisa nta kibazo. Hanyuma ku rwego rw'inasiyonari ku ikipe y'igihugu, waba ufite inzozi zo gukina ikipe y'igihugu?
Ikipe y'igihugu ubundi ni nk'aho ariyo CV ya nyuma mu mupira, kuko nibyo biguha ishusho y'ibyo wakoze. Ukumva nyine hari icyo wakoze mu gihugu cyawe, n'uzaza inyuma yawe azaza agaciro. So gukina ikipe y'igihugu n'ubu si no kubyifuza, ahubwo mba numva mbirota, ubwo ndabishaka. Ndabishaka kandi numva ko igihe nikigera nzabikora. Ukina kuri kangahe? Nshobora kuba nakina nka wingisi, nkaba nk'umuwinga, nkakina iburyo ibumoso. Ibumoso nkaba nakina nka nimero 8, cyane cyane ariko nkunda gukina amawingi ku muri ekipe yanjye. Ninde mukinnyi ufata nk'icyitekerezo cyawe mu mupira w'amaguru? Mu mupira w'amaguru ngiye nkunda umupeti w'umwongereza bita Jordan Sancho ukina muri Dortmund. Ubundi ku isi twese twemera Cristiano na Messi, ariko nkunda Cristiano cyane. Mu Rwanda nta mukinnyi ufata nk'icyitegererezo uvuga uti urwego agezeho ndifuza gutera ikirenge muke? Mu Rwanda rero umukinnyi namye nkunda ni Karekezi Olivier. Ariko ubu ntabwo agikina, ntabwo nigeze mbona wenda anakina cyane. Gusa numvaga kera ndi umwana iwacu nta televiziyo twagiraga, ariko ubu turayifite. Ubwo urumva kera ndi umwana ndabyibuka nyine najyaga mbumva ku maradiyo, nkumva nyine ni abantu bakomeye cyane. Noneho nkumva Karekezi Olivier ajya gukina hanze y'i Burayi, nkumva nyine ni umuntu ukomeye cyane. Buriya niwe mukinnyi nakuze numva mbona ari umukinnyi mwiza. Ukunda iyihe kipe mu Rwanda? Mu Rwanda nkunda ikipe ya Kiyovu. Ni iki kintu cyakubayeho mu buzima utazibagirwa n'ubu yigitekereje ugaruka muri bya bihe? Ibintu byambayeho se ni byinshi, ariko nyine hari ibintu wenda ugenda ukora ukiri umwana ugakora amakosa mu rugo, wenda bakagukubita. Nk'ibyo bihe nyine njya mbyibuka nkibaza nyine ikintu ngo cyatumye mbikora, nkicara rimwe mwiseka ugasanga nyine nta kintu kimwe muri byo wibuka gitangaje kurusha ibindi. Ndabyibuka nyine ari igihe nari ndi umwana njagenda turi ku muhanda, niga imodoka banyuma lifuti nyitera ibuye umushoferi avamo arankubita. Ibyo ntabwo nabyibagirwa, ndabyibuka nyine wenda nkavuga kubera iki imodoka nayiteye ibuye se, cyangwa kubera iki ntahise numva nyine ko nyimye lifuti ngo niyikomereze burundu. Hanyuma ikintu utekereza ukumva kiguteye ubwoba mu gihe kizaza ni ikihe, cyane cyane muri kariyeri yawe? Ikintu ntekereza nkumva kineye ubwoba muri kariyeri yanjye, ntabwo ubwira sinumva nta kintu kikereka, wenda hagize nk'ikibazo ngira cy'uburwayi runaka budashobora gukira, nicyo numva nyine. Ariko ubundi iyo mbyutse nkasenga Imana nkabona ndi muzima, nshimira Imana kandi nkagira umutima ukunda n'ufasha wenda igihe byabaye ngombwa. Habayeho wenda udafite ubushobozi mbona mbufite, nkaba nagira ikintu mumarira, ubundi nashimira Imana. Nta bandi bakinnyi b'abanyarwanda bakina mu gihugu cy'Ubushinwa waba uzi? Kereka ntago nakubwira ngo harabunze, harabona ari inzira ko bagiye bagiraho bakabireka. Abandi hari ababyeyi bagiye bafite abana usanga nyine baragiye babashyira muri za akademi batoya, ariko nk'iyo wenda nsuye nka akademi ugasanga wenda nzanye umubyeyi n'umubyeyi azanye nk'umwana we kwitoza, ugasanga nyine ntago nakubwira wenda ngo harundi. Ubushinwa ni bunini, ariko abo nagiye twagiye duhuza konekisiyo rimwe wagiye usanga barabiretse. Mu magambo make geranya ruhago nyarwanda na ruhago y'Abashinwa. Ahantu bihuriye, ahantu bihuriye kabisa. Ruhago y'Abashinwa iri professionnel, ariko hano mu Rwanda hakorwa iki byibura kugira ngo agire intambwe iterwa? Mu Rwanda icyashoboka ni ukubanza kwanza bakubaka structure y'umupira, bakahera hasi bakageza kuri senior. Bamara gukora icyo kintu bagaha ubushobozi amakipe, then bagakora football iri business, apana nyine football yo kuinvestingamo gusa itagira umusaruro itanga. Bakongera bakaba baha nk'icyo nakwita ubumenyi ku bakinnyi,
no kubigisha inyuma wenda ariko babihereye hasi ni bya binakubwiraga muri strictire ko umukinnyi nk'iyari muri academy hariya bamwigisha nyine za characters zamuranga igihe azaba ayisinye contract bakamwigisha ubumenyi rusange nyuma yo kuba yava muri academy kuko ni yava muri academy azajya ahantu muri equipe yibane agire ati abe kuri ya famiye ye abimwobuje kuba yajya ku myitozo nyine na muntu umubwiye ngo jya mu myitozo ibyo rero bahera hasi nyine babyigisha umwana kugera abonye ahasinya contract denoneho nyine ama equipe nayo akaba yagira ubushobozi bwo kuba yahemba abakinnyi ejo nuhure n'umukinnyi mu nzira ngo kumutandukanya n'umuntu uraho ngaho bigurane kandi nyine wende ejo uzajya kuri radio kumva kanaka bisaba nyine kwicara bakiga strictire y'umupira ni iki bisaba ngo nyine bagire championnat professionnel bagaha amahirwe abatoza b'abanyarwanda bagaha bakabashyira mu bana bakabaha amahugurwa nkeka ko byazafasha umupira u Rwanda kugera ku rwego rw'isi character wiziho mu kibuga nizi character niziho ndi gutera imipira kanje nzi mfite amashoti akomeye nshobora kuba nafata n'umupira nkawukoresha icyo nshaka umuntu atawunyatse uko yiboneye Kamoso reka tugushime ku kiganiro tugiranye murakoze kandi amahirwe masa namwe murakoze.